Ndasaba ko nyine bamuhana bikoreshejwe amategeko bakamuca amande n'indisiza akababa. Sano mugatatu nta buyobozi buhaba. Ahubwo ikibazo nuko babikoze n'ushinzwe kwishyuza igaraje hari nayo bari bari kumwe. Agana ku isa 8:25 bikira saa 8:30 z'amanywa nibwo bamwe mu bakanishi bakorera mu gatsata ahazwi nko mu cyerekezo bakoze igisa n'imyigaragambyo bitewe n'umwe mu bakanishi w'umugande warufashe umwana ukorera muri aya magaraje akamukubita akamukuramo imyenda ibyo bamwe bafashe nk'iyicwa rubozo ryakorewe uyu mwana ngo dore ko ikibazo cy'umutekano muke atarwo bwa mbere kihagaragaye kuko no mu mwaka w'2019 hari undi wahakubitiwe ndetse akanatakariza ubuzima n'ubuyobozi bw'aya magaraje ubwo ibi byakorwaga bwareberaga Mukuru igaraje.
umwana wanje n'igisaba njewe umwana wanje ntabwo nigeze mubona aho ubujuru nta na rimwe yigeze yiba niba bana mufatiye mwibyo ngibyo bari kumpamagara nk'umubyeyi haza nkumva ukuntu bimeze agomba gucibwa indishyize akababaza ukuntu angira umwana nanjye dore ukuntu ayisangira urabona ukuntu angize ibi biraboneka ari ihohoterwa iri ni ihohoterwa ritoroshye niwe ungize gutya ni inzara ini nzara ndiye tora bigenze bi ayo cyitwe ni umwana yaje ku modoka anyiba anyibije namukuraga mu telefone ngo mbone ukuntu nyishyuze jeke noneho ijeke ahise akuramo imyenda aravuga ngo mwambise ubusa abandi bari wowe witwa nde wowe witwa Henry witwa Henry none se ko abantu bavuga ko bagaye ibyo ukoze ku ruhande rwawe nge namukuraga mu isarubeti kugira ngo mukure mu telefone mbone ukuntu nyishyuze jeke n'umuyobozi wari ku buryo utari namwamagaye umuyobozi ahise yigira ku bishenge Atu yangu tumvikane arabyanga aravuga yejeke yahiti yayikadugara uyu mugore aravuga ko aravuga kumukubisa n'uje adahamagara ngo wese wabona ko n'arano namukoze n'uko kuno ari kunshukuza nge ni kumushukuza ari ku wese unyabikira bigenze turaje tusanga umwana bahema baramuhohotera cyamageza bari kumwambura isarubeti ivuyemo bamwambura ipantaro nyiri ushinzwe kwishyuza muri iryo garaje nsanze abahagarikiye ndamubaza ati reba nawe ushinzwe igaraje bari guhohotera umwana ureba nawe ahita ambwira ati ziba nawe va hano ugende uyu mugabo ahita avuga ati na bogisa muyikuremo bavuze gutyo ihita mvuze induru abantu baba barahuruye murasaba iki kuri ibi murasaba iki baciye ihohoterwa mu magaraje bajya bareka guhohota abana bakiri batoya ngo ni uko bataza akazi urakoze cyane uragira ngo ibi bintu ngo birakabije ibi bintu njyewe mbonye ni ukuri ko imana ntibinashoboka ntibinabaho rwose uko twabibonye ku bisi yaremwa nk'u rwanda nta ibi bintu bibaye ntabwo nari nzi ko byari bwabeho kuko ikiremwa muntu nk'u rwanda uko yoba ari kose ukwiye kubaha umuntu ukameze byangizanye mbona ibintu umuntu bamwambuye ubusa amakariso barakubita hasi ababyeyi baraza nibyo nyifite ababyeyi baraza noneho ubu twe turashaka rwose mu dukurikirana icyo kibazo ukuntu cyagenze niba cyabiteye uyu mwana se yakubitirwaga iki ku buryo bamukuraho imyenda uyu mwana bamushinza ngo yatwaye ijeke kiba mu ikariso ijeke kiba mu ipantaro urumva yakabaye akorerwa icyo wabikoze uwabikoze bakwiye no kumufunga imyaka 25 musore ku ruhande rw'ihohoterwa ribera hano mu Gatsata ngo bimeze bite iruhande rw'ihohoterwa bikorwa hano mu Gatsata uriya musore sinzi ikintu bari kumusiza rwose n'umusore ngenda muzi ntabwo yiba rwose ukuntu rero bamushinze ngo yagiye kwiba ijeke nge nibyo naza ese koko arakubiswe ntakubiswe oya nge nturutse ku igaraje mbona ari hasi bari kumuniga ari babiri urumva mbona umwe yafashe amaguru ibyo yakorewe birakwiye ibyo yakorewe ntabwo bikwiye oya ntabwo bikwiye rwose nawe tubwire umusore wanjye njyewe ikintu nabona njyewe ukuntu njyewe mbibonye mba nde ari ibintu bihangayikishije urubyiruko nk'ubu twaje guhiga mu rwanda abantu bakaza badukubita baduhohotera rwose ndareba ari ikibazo gikomeye cyane nta buyobozi bubano ku magaraje se urahava bwabikoze hirya ntacyo nabonye bivuze ngo ubuyobozi bwa magaraje ni baringa wavuga ko ari baringa ntabwo yababeshye papa bimeze bite ngo ubibonye ute mbonye ari hohote ntabwo nkumva bamuhohoteye cyane rwose babahanze urumva hakorwa iki bamuhohoteye bamufunga imyaka 20 rwose ntabwo ari byo rekana n'ibyo bisaba imana umusore bakwitana nitwa Muhire Kevin mu busanzwe ukora iki umusanzwe nkora mekanike otomobile byakugendekeye bite ukubiswe nande yakuzaga iki y'ukuntu ibintu byagenze njye nkekaye ko ari n'inzikari amfitiye kubera uriya mugabo yanshinzaga yuko namutwara ijeki kandi ijeki yari yatumye umuhungu bakorana
njye noneho umuhungu njya kuyimuha umukuyimuha noneho hari undi mugabo wavuze ko ngo yambonye nyuma niko guhita babinkiraho gutyo kubera abantu bose babizira bazira yagukubise cyangwa ntiyagukubise yankubise yankubise andyamisha hasi amena amazi nkubita inkoni hano ku kibuno noneho abankuyemo imyenda arambwira ngiye gukuramo imyenda yose nkwambika ubusa nabwise yari kuyema yimaye none aha ngaha Ubusa buri buri urasaba iki ndasaba ko nyine bamuhana bikoreshejwe amategeko bakamuca amande n'indi siza akababa sana mu gatatu nta buyobozi buhaba ahubwo ikibazo ni uko babikoze n'ushinzwe kwishyuza igaraje ahari nawe bari bari kumwe agomba guhanwa nkuko abanyarwanda bahanwa koko yamuhohotereye umwana cyane nubwo abakanishi bari bakoze igisa n'imyigaragambyo yemwe n'amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ntabwo bigeze bayubahiriza kuko bari bacucitse bose barinze umutekano w'uyu mukanishi ngo ataza guburirwa irengero aha haje kugoboka abanyerondo ndetse n'imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Gatsata bahita bamuta muri yombi aho yashyikirijwe sitasiyo ya Ribu ya Gatsata kugira ngo iperereza rikomeze gukorwa ku cyaha cyekwaho cyo gukubita uyu mwana akanamwambura ubusa ku karubanda yaba urwego rw'ubugenzacyaha Ribu ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata ntacyo buratangaza kuri iki kibazo ubwo baragira icyo badutangariza n'ingamba zigiye gufatirwa kuri aya magaraje y'icyerekezo tukaza kubibageza mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.